Sibyo ra? Avoka ngo ni nziza ku ifunguro byataye. Kaduprofitiremo nyashya yaduhahiye. Ubundi ngo ugize ngo amavuta nayaraye kuki? Harya iranzu yawe irimo umuriro ra? Iranzu yawe irimo umuriro cyangwa Hari ugurire mu itoroshi? Rwanda, mu Rwanda. Sasa murakoze. Ziriya sahani z'amadongo se nangahe? Ikintu se mukagurisha angahe? 800. Harimo igiciro cy'ubugarata. Jari zakakugurira. Reka tubaguhe biswi, sibyo? Muhe biswi. Harimo ikiro cy'ubugari. Wajya kugura igikinisho cy'umwana wabuze n'icy'umugaburira. Siko k'abana se cyangwa kamariye? Nyuma n'ubunyobwa. Byari. Yamuhishe. Ntabwo wamuhishe. Ndakeka imeze n'abo hanze baramuzi. Hanyuma ubwo umubyeyi n'uwo utazi umwana we ngo aherereye he? Sinamenya pe. Umubyeyi buriya hari igihe kijya nicara nkabitekerezaho neza. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me, je t'aime trop. Nalinga mingi wana Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere, turabashyigikiye. Oh yes, reka twongere tuguhe ikaze wowe dukurikiranye kuri Manzi Innocent TV. Muri kumwe na Nyashya y'u Rwanda, rwanya rwa akazamura ibyishimo by'Abanyarwanda bagasika mu gitondo, saa sita na migoroba. Sasa amatera gakeka cyangwa agasamba, ubundi wicara kuri Manzi Innocent TV wirebera ibintu byinshi kandi byiza tuba twaguteguriye. Ndagusaba gukora subscribe nimba utari wayikora, ndetse nawe wayikoze ndakwinginga ngusaba cyane gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere kure cyane hashoboka. Uyu munsi rero turacyari muri ya nzira y'umusaraba, ariko twibanze kuri Innocent ndetse n'umwana we Jarike yatoraguye, nako yatoye. Ikiganiro cyashize mwari mubonye ko twahavuye tuvuga tuti tugiye ku muhanda, imvura yaguye, ibintu bimeze nabi, muratwihanganira cyane. Rero ntabwo nari bugende, ibyo nari niyemeje byo kujya guhaha ntagiye kureba ikintu wenda nabagurira kugira ngo nabo basigare bameze neza. Bimeze biti? Ni imbeho, mfite imbeho wagira ngo Umuvumbu umeze nabi, imbeho naje ariko ndabona nazanye imvura, ndakurahiye. Kugira ngo ibishyimbo byere. Jari. Ibishyimbo biteze se? Ko wakonje sha, ko wakonje? Yewe. Imvura yaguye. Imvura yaguye. Ukunda kurya ibihe biryo mu mvura? Ukunda kurya ibihe biryo mu mvura? Iyo imvura yaguye wumva warya iki? Iyo imvura yaguye ukunda kurya iki? Ibiryo. Ubugari, inyama, isosi, iki? Ubugari, inyama, ishoshi. Ibyo ngibyo. Babyiyemeje. Usigara se ko ngo muri minsi inyama zahenze bya nyabyo. Byaraheye. Ibintu byarahenze kandi n'amafaranga yarabuze, usigara asanga nyine ari ibibazo. Ariko Reka kurangara shayi, utagwa muri ayo mazi. Reka kurangara, ngwino hano kuri iyi side. Reka tugende turebe ko nyine guhaha ku gatsima sha. Ntabwo wabura kurya ubugari mu mvura. Imbeho Imvura imeze nabi. iyo uriye imeze gutya wirira ubugari. Yakoze, Imana iguha umugisha. Hari umumama wampaye ikiraka cyo kujya kumufurira, imvura yaguye. Ntabwo waba ukigikoze. Ntabwo waba ukigikoze, Ntabwo waba ubu naho ukigikoze. ubutaha. Izi karitsiye zanyu se ahubwo muhahira? Ndaguhahira hano kuri ino butike. Kuri iyi botike. Iyi botike niho ukunda guhahira. Okay. Ngwino. Ari turacapurisha kuko nanjye nihutaga, imvura yanyiciye akazi, ibintu byakomeye. Uzi ko ari iwacu. Oya, akavura iyo kanyagiye rimwe na rimwe nkunda kurwara grippe. Nkunda kurwara grippe iyo akavura kanyagiye. Mwiriwe neza. Ufite ubugari? Murakomeye. Ubugari burahari. Ikiro cy'ubugari se nangahe, papa? Amafaranga 900. 900. Ubugari bwiza bwa bundi bwa Bumwe bwa Kinazi. Bwa Kinazi. Papa, bimeze bite? Ah, murakomeye. Ubugari aha ngaha ni ubwa Kinazi. Harya aha ngaha 900. Kawunga se? Umuceri we ngo noneho ngo ugeze ku 1400. None se urafata ubugari bungana iki se? Ikiro. Ikiro kimwe kiraba gihagije se? Reka ngire icyo, reka kuvuna umwana w'umunyarwanda, mbabarire, reka ngure Aya nimba ikiro kimwe gihagije birabaye. Tuzajya papa ngure no ikiro. Ikiro cy'ubugari yajya. Kuvuna umwana w'umunyarwanda. Oya ntacyo bitwaye. Kwita ikiro cy'ubugari. Kuba se namvura kugira ngo zanyagire. Imvura. Abakirase bari kuboneka aha ngaha. Bari kuboneka. Abakiriya hano ndabona mufitemo n'ibintu byinshi cyane. Iyi botike yihagazeho muri izi karitsiye kabisa. Ese ibindi se uri buhaye ni ibiki? Bindi uri bukenere nako. N'ubunyobwa jari reka gukubagana. Ubunyobwa. Jari urashaka gake? Bakugurira gake? Igikamyo. Igikamyo. Igitabo. Igikamyo. Igikamyo. Urashaka agakinisho? Kari agakinisho se mukagurisha angahe? 800. Jari zakakugurira. Zakareka tubaguhe biswi, sibyo? Muhe biswi. Harimo ikiro cy'ubugari. Wajya kugura igikinisho cy'umwana wabuze n'icy'umugaburira. Ntabwo bishoboka rubyo rwose. Mama ya biswi irimo. Umuhe kakiri kose siko k'abana se cyangwa ka Mariya. N'ubunyobwa. Jari ufata ka biswi. Urampa se? Urampa? Ukunda biswi? Ukunda biswi? Iyo umuntu aguhaye ikintu umubwira ngo iki? Biswi. Biswi. Iyo umuntu akubwiye aguhaye ikintu umubwira ngo iki? Biswi. Urakoze. Urakoze. Subiramo. Nuguhama duhoza. Urakoze. Bivuge mu Cyongereza. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Bizagenda biza gake. Bizagenda biza abakiri umwana muto cyane, abakiri muto cyane. Ukiri muto kabisa ariko nta bindi mufite bijyanye n'ibindi itunguru. Aha. Ibindi si ubwo turabihahira. Kwendagara. Ibindi se turabihahira ahubwo ngubwo ko numva. Nari haruguru ku gasantere se ahantu tuhaye ibintu bijyanye n'imboga. Nta kibazo. Cyane 900. Cyane. Cyane. Nta kandi kantu se muri bwifashishe k'ibirungo aha ngaha ngo babagire. Sorwa Tom barazifite. Siga Tom. Mana magi. Magi ebyiri. Kuberwa nangahe cyarenze? Amavuta se ntayo bafite. Amavuta ari narayigihwaga tuwesha tuwamiri. Aho ntabwo iyo kategori ntabwo turayigera. Tuzayagura ubutaha. Ajya gusimbuka ngo ni ugushinjagira ushira mu Runyarwanda. Sawa murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Nta bindi uri bukenere se ubu ngubu mwanga. Ibindi reka njye kubihaha ku kandi kabutike, aha ngaha bafitemo nta mboga z'ubugari zirimo. Papa murakoze cyane. Namwe kandi. Sawa sawa sawa, reka tube tugiye. Avoka se zo nangahera? Ariko ikiro cy'ibishyimbo kigeze kuri angahe? Ikiro cy'ibishyimbo ni 900. Reka numva ibishyimbo biri kugabanuka. Ibishyimbo biri kugabanuka. Avoka cyangwa ushaka kuyijyana ukajya kuyirira mu rugo. Wasanga zinaryoshye. Ukabona ntabwo ziryoshye cyane rero. Imwe nangahe? Ni karibu imwe ni 100. Tugenda avoka turaba tuzigura. Ariko uriya muceri w'umutanzaniya ugeze kuri angahera? Ikiro. 1700. Jari uri kurya biswi se? Uyegura avoka nk'ebyiri aho ngaho nazo muzifashishe. Buriya ngo avoka ni nziza ku ifunguro. Sibyo ra? Avoka ngo ni nziza ku ifunguro byataye. Kaduprofitiremo nyashya yaduhahiye. Ubundi ngugize ngo amavuta nayaraye kuki? Harya iranzu yawe irimo umuriro ra? Iriya nzu yawe irimo umuriro cyangwa Hari- ugurire mu itoroshi? Rwanda rwa Kagame hari ahantu hari hataraza umuriro. Akira. Sasa murakoze. Ziriya sahani z'amadongo se nangahe? Ziriya zigura 1000. 1000. Turiya duto tw'isosi? 500. Magana twose? Kamwe ni 500. Kamwe ni 500. Ubutaha ni ukuzaza tukareba ukuntu twabona no gusahani. Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha Jari. Dutahe. Rero ngiye reka nkomeze ngiye mu kazi, sibyo? Reka nkomeze ngiye mu kazi, sibyo? Ahantu ugura imboga. Sinzi ahantu uri buzigurire imboga. Urakoze, Imana. Jari banguka. Banguka mbabarira. Banguka Jari. Imana. Kacakara ase izi karitsiye nta hantu mwagurira imboga ubwo ngubwo? Ubwo butike ndajya muri rero hariya. Hariya hepfo. Yari iri hafi yanjye. Ndajya muri rero hariya. Nta kundi ubwo nyine. Imana iguhe umugisha ni ukuri ugiye. Mwakiriye mugende muteke, wenda nubwo habonetse irya saa sita, irya nimugoroba nyine ubwo muraza Gusa gusiga ubundi kuko mwiyerange. turisanga. Turi Ewe. Aryarira. Turara tugende duteke. Maze amurwane n'agafu k'igikoma baze bagahugiyeho. Ahubwo ko twibagiye kugura isukari. Banguka tugende. Sharike noneho nimba imvura yose wagira ngo niwe yaguye. Yakonje yase. Yarekaga. Yarekaga. Yasi noneho rero saa sino santi, sibyo? Jewe rero urabona ntabwo nakongera kubaherekeza ngo mbageze mu rugo Nta kameme. kibazo, Sibyo? n'ubundi ngiye kubanza gushaka imboga ziri mu biryo. Ugiye guca hariya ushaka ibintu by'imboga, sibyo? Amafaranga yose nanjye nayo mfite ndayagusigiye. Ubu ngubu Imana ikintu iguhe nsigaranye umugisha pe. nta hantu ngukinze pe. Nta kibazo ni ukuri, ese nakuvebye koko? Ikintu Nashimye. si ikintu nsigaranye n'itike ingeza mu rugo, siko Nashimye, bimeze? ni ukuri. Urihangana rero, sibyo? Ugenda ushaka ibyo bindi bibura. Sasa rero nimumara kubishaka nanjye ngiye kugenda nkubitirize, sibyo? Nshakishe ndebe ko byibuze hari ahantu nabona umuntu yakura minerivare y'umwana ubutaha azajye ku ishuri, siko bimeze? Ntabwo byoroshye ni ukuri. Ngiye kugenda ngerageze nshakishe, ningira amahirwe ndakubwira, ku buryo noneho tuyishaka iyo minerivare ikaboneka, umwana akajya ku ishuri akiga, sibyo? Noneho natwe tukazagaruka tubyina intsinzi, duserebura tuvuga ko ye cyane. Urumva ku buryo nako igihe cyazagera tukajya dufasha noneho n'abandi bafite ububabare nk'ubu ngubu cyangwa se bafite ibibazo nk'ibi ngibi. Oya, ukwishimaho urabikwiye, urumva urabikwiye, kuko umuntu burya ufite umutima mwiza, umuntu ufite umutima mwiza iteka Imana ntabwo ijya igira ute, ntabwo ijya imurenza ingohe, sibyo? Rero kuba ufite umutima mwiza ukaba waremeye umwana wawe akagenda akajya kuba kwa murumuna wawe, sibyo? Uyu nguyu ibintu bikagenda neza cyane, ukaba umufite wowe ubwawe, ujye wumva ko ari intwari ikomeye cyane ugize ute ufite, sibyo? Nta kintu uzabura ufite uyu mwana. Urumva umutima mwiza rero wagize wowe we gusa wusigasire, uhorane. Uzaca mu biri byinshi, uce mu macenga menshi, uce mu makona menshi, ariko ntacyo uzaba, sibyo? Ntekereza neza ko uyu mwana aho ababyeyi biwe bari ubu bamwe baravuga ngo bazi ko yanapfuye. Wasanga batanamwitayeho kuko batanamutekereza. Ibaze nyine nawe aho ibintu Mbese reba igihe mumaranye narumva n'umuntu uzavuga ngo ngo uyu umwana ni uwanjye. Uwawe ngo ni Sinamuhishe. Ntabwo wamuhishe. Ndakeka imeze n'abo hanze baramuzi, hanyuma ubwo umubyeyi n'uwo utazi umwana we ngo aherereye hehe. Sinamenya pe, umubyeyi buriya hari igihe njya nicara nkabitekerezaho neza nkibaza se uyu mubyeyi aho aba ari, sibyo? Simbizi. Abona umwana urumva angannye gutya atari atazi ahantu ababyeyi be bari. Ntabwo nicuza kuba uyu mwana amufite, ni ukuri, ahubwo mbishimira n'Imana, ahubwo nyina nashaka azanagumeyo. Oya, buriya Imana izabiguhera umugisha, we ntugire ikibazo, sibyo? We gusa umusigasire nyine umwiteho, ariko amazi rwose ibishoboka byose nanjye nzakoresha ibishoboka byose icyo nzaba mfite pe, nta hantu nzabakinga. Nta hantu nzabakinga rwose, ntaho, nta na hato cyane. Ubwo rero nanjye reka ngende, sibyo? Sha, urakoze. Reka ngende, mwe mugende mushakishe ibyo bintu neza. Gushakisha ibyo Nanjye uyu mwana. ubu ngubwo turaza kuvugana, sibyo? Turavugana, ariko njye gushakisha imboga z'ibyo, kandi Imana ikugenda imbere ni uko. Namwe, sibyo? Sawa. Sawa sawa, murakoze, Imana ibarinde. Jarike, bye. Hinde, bye bye. Sawa sawa. Mana yanjye, kariya kana uburyo disi gateye impuhwe. Bana yanjye, ababyeyi b'iki gihe, ababyeyi gito, ubona Innocent agenda aguyagurana n'uriya mwana, nta byo kurya, nta pfo nta ruguru. Mana yanjye, ibintu bizarangira bite koko? Ariko Imana buriya iri kumwe nawe. Umuntu iyo yifashe akagira umutima mwiza, igihe cyose Imana imugirira neza. Reka ngushimire cyane rero wowe twari turi kumwe, wakomeje kugenda udukurikirana. Ndagusaba gukora subscribe nimba utari wayikora, kugira ngo tujye turushaho kubana neza cyane umunsi ku munsi. Ndajya mbagezaho ubuzima bwa Innocent ndetse n'umwana yafashe cyangwa se umwana yatoraguye. Reka ngushimire cyane rero, Imana ikurinde. Ciao ciao.